ikaze na none mu kiganiro cy'imikino kuri Sports and Art TV mbaye ikaze muri iki kiganiro ni ikiganiro tugiye kurebera hamwe ingingo z'ingenzi zitandukanye zikomeje kugenda zivugwa by'umwariko mu makuru y'imikino yerekeranye na ekipe ya APR Football Club mu myiteguro y'umukino wa ekipe ya AS do Kigali ku munsi wo kuwa gatatu abakinnyi bari mu mwuka mwiza ndetse bafite forme zitandukanye byinshi bitandukanye turaza kubigarukaho muri iki kiganiro ni ikiganiro tuza kugaruka ku makuru menshi atandukanye arimo n'imyiteguro y'umukino wa AS Kigali mu gikombe cy'amahoro kigomba kuba ku munsi wa gatatu kuwa gatatu ni tariki 24 akaba ari retour ya 1/8 mbibutsa ko umukino ubanza ekipe ya APR Football Club yawutsinzemo igitego 1-0 gitego cya Ruboneka Jean Bosco Rukubinkondo umuhungu hari wa Diafara nahibutse kuba hano nabazaga nabasaga Diafara niho nabasaga ubwo rero navuga ko ari ibintu bimeze neza cyane kubijyanye n'imyiteguro nabyo turaza kuba tubigarukaho tugaruke ku magambo noneho yatangajwe n'umutoza mushya wa ekipe ya Lyon Sport kuri Julien Mete n'amahirwe ahereza ekipe ya APR Football Club kuba yatwara igikombe cya shampiyona cy'uyu mwaka birumvikana ni ibintu byiza cyane kuba kubyumva ku bakunze ba ekipe ya APR Football Club noneho kuba ababona ko n'abatoza mu ekipe atandukanye by'umwihariko ahanganiye igikombe cya shampiyona ni ekipe ya APR Football Club bose babona ko ekipe ya APR Football Club ifite amahirwe menshi yo kuba yakegukana shampiyona mu mibare nk'uko umutoza Julien Mete utoza ekipe ya Lyon Sport akaba ari umutoza mushya muri no shampiyona ndetse yigeze no kugira byinshi atangaza kuri Pavera Nzira uyu mugabo byose turaza kuba tubigarukaho muri rusange turebera hamwe Big Kongs ahereza ekipe ya APR Football Club twebwe turaganira umupira turaganira byinshi bitandukanye mu biganiro byacu rero biza gutaha nabwo turaza kugaruka no ku makuru mashya uyu munsi ni update nyinshi zitandukanye muri Kiyovu Sport byadogereye naho turaza kubigaruka kuko twabemere kuza tubagezaho amakuru menshi atandukanye nkuko namwe mwagiye mu bidusaba mu bice bigiye bitandukanye 5/5 kabisa ubwo rero icyo sabanu gukora subscribe kuri Sports and TV kuri YouTube ku bantu tuhabana namwe mubana nanjye kuri Facebook yitwa Janvier Mukama no mugenda mukora follow birumvikana mugende mu following kuko naho ngenda mpacisha makuru menshi atandukanye na Instagram yanjye nitwa Janvier Mukama ku bantu bashaka kumvugisha naho bagenda bakanyarikira kuri Instagram iri open ni Janvier Mukama nabwo nanyarikira nabwo nkabibona byumvikane ko rwose hariya kuri Instagram yewe na Facebook turaganira hano henshi turaganira rwose abantu bashaka WhatsApp yanjye narabibonye ngandike ni 0/7/9/0/8/0/9/0/2/9/0/8/0/8 iyo ni nimero yanjye ya WhatsApp ku bantu bari hanze ubwo ushaka kumvugisha namwe hari ugukoresha +250 cyangwa se akamenyetso guteranya 250 cyangwa se +250 7/0/0/8/0/8/8 no ku bantu mushaka kwamamaza rwose imiryango irafunguye dutangirana umwaka mu mafaranga nanjye mbamamariza ibikorwa byanyu bitandukanye ko n'amafaranga makeya cyane naguca cyane ko ngiye nkunda abantu banjye ndabakunda namwe ndabakunda murabizi cyane munyemere rero twebwe duhita twigira mu bijyanye n'icyatuzindiye by'umwihariko amakuru ku buryo uburambuye ibyo tugariraho nabikubwiye ni imyiteguro y'igikombe cy'amahoro umukino ubanza ibiri kuvugwa so ikindi wenda tugomba kugarukaho mu bijyanye n'iki gikombe cy'amahoro byo turabigarukaho cyane ni amakuru ahari muri ekipe ya APR Football Club mbere yuko tujya kubyatangajwe n'umutoza ekipe ya Lyon Sport avuga kuri ekipe ya APR bwo nzitwaza z'umutoza Cyril Francois ntizijya zibura ni ibintu tumaze kumenyera uri mwana avuga ati mikini panze nabi nakatubwira ati bakinnyi bafite ibibazo by'imvune muri make natwe ubwacu ni ibintu tumaze kumenyera ariko nk'abakunze umupira w'amaguru ndetse n'abantu dukunda football turabigendamo neza cyane tukabigarukaho ekipe ya APR turayikunda kandi n'ubundi tuzakomeza kuyikunda ndetse niyo mpamvu tubagezeho byinshi bitandukanye ariko guhera uyu munsi tugomba kujya tugenda tugaruka kubijyanye n'amakuru mashya byinshi biba bitandukanye bigezweho umupira w'amaguru hano mu Rwanda n'abantu bashaka ko tuzajya tujya tuvuga byinshi bitandukanye amakuru y'imikino ku mugabane wa Afurika no hanze yo mu mugabane wa Afurika
mwese rwose ibitekerezo byanyu nzabisoma kandi nzakurikiza icyo mwebwe muzansaba kuko ibyo nkora byose mbikorera mwebwe tubikora kugira ngo mwishime updates muzibone ubwo ni kandi haje naga ibintu bitandukanye bwa updates zo bizitari zo kuri equipe APR to turazigarukaho dufite umwanya uhagije turaza kuganira kuri iki kiganiro ebana turagikora gifite uburyo mu masaha y'umugoroba n'ubundi still usanzwe ariko nibundi turabagezaho byinshi bitandukanye ona akabari ibyo nakubwira kubijyanye iki gikombe cy'amahoro twebwe tugiye kubirebera hamwe APR Football Club imyitozo irakomeje ndetse banitegura uyu mukino mu buryo bugiye butandukanye kabisa ubwo abakinnyi batandukanye baraha ubwo uretse uwitwa Apam Asongwe Bemor na Binjeme na Victor Mbaoma nibo bakinnyi badahari kuri uyu mukino yewe no bimaze kumenyerwa kadakunze kugaragara muri iyi mikino cyangwa se mu mikino equipe APR Insengium Irshad yagize ikibazo cy'imvune nabo bakinnyi bonyine badahari mu gihe abandi nibyo ngiye kureba neza kugira ngo tubigarukeho kwibaza ku banyamahanga kubera iki batari gukoreshwa muri gikombe cy'amahoro yawe na Sule Isanda bivugwa ko yasinye kubera iki batari gukoreshwa muri iki gikombe cy'amahoro ibyo byose rwose tugiye kubigarukaho ngiye namwe icyo musabwa ni ukuba turi kumwe ubundi ibintu bikaba uburyo gatanu kuri gatanu birumvikana nyuma yuko hakinwe umukino w'igikombe cy'amahoro wa shampiyona ku bucyo mweru APR Football Club yakomeje imyitozo kugeza kuri no munota n'imyitozo iracyakomeje bari kwitegura umukino equipe APR Football Club igomba gukinamo na equipe ya AS de Kigali ku munsi wejo kuwa gatatu muri round cyangwa se muri kimwe cy'umunani round of 16 round ya 16 ngo ni kimwe cy'umunani kirangiza AS Kigali gomba guhuramo na APR Football Club ni AS de Kigali yashyireho prime y'ibihumbi 600 kugira ngo batsinde APR Football Club bayisezerere muri kimwe cy'umunani AS Kigali komeza ikintu gihari si ukuvuga ngo ekipe ya Kigali gutsinda ekipe ya APR ngo nibwo bari buhereze nibwo bari buhereze iyo prime oya guserera ekipe ya APR AS Kigali yashyiriweho ibihumbi 600 by'amanyarwanda kuri buri mukini ubu n'ubutumwa bukomeye cyane baga Shema Fabrice yoboye AS Kigali ndetse bukaba n'ubutumwa bukomeye cyane hariya ishyoronge uti gute ni AS Kigali ubona ko yambariye urugamba birasaba APR Football Club gukora mu mitana ikiyereka batanazi igakora iyo bwabaga kugira ngo isezere AS Kigali kuko AS Kigali abakinnyi bayo bazaza bafite speed bafite inyota bafite inzara y'amafaranga bagenewe kuvuga nk'inzara si ikindi bazaba bari gukina n'ubwonko nibashaka bazabushyiraho ku bihumbi 600 twibuke muri AS Kigali abarimo abakinnyi bahembwa 2,300 uhabwa 600 umunsi umwe ku mukino umwe ni ibintu umukinnyi nawe bage abadashobora kwiyumvisha ubwo n'umukino w'igikombe cy'amahoro APR bari gukora imyitozo AS Kigali igomba gucapa kabaro bitaba ibyo APR Football Club biraza kugorana bite n'amafaranga yashyireho AS Kigali ku bijyanye rero n'amagambo umutoza w'ikipe ya Rayon Sports yatangaje uyu mugabo mu Fransa Juhieme watozaga ikipe ya AS Otohodo yo muri Congo Brazzaville yavuze ko APR Football Club ifite amahirwe menshi yo gutwara igikombe cya shampiyona bitewe n'uko yo bafite icyizere bari imbere bamaze kwarikira bagenzi babo
ndetse bigaragara ko bo ubagabo bafite group bafite ikintu kibari mu mutwe bo ubagabo bashaka akomoza kuri nzira avuze ati Pavel nzira numuzamu mwiza ngena ramutuje muri Tohodoyo ni umuzamu uri kuri calibre yo kurwego gwejo ndetse navuga ko equipe ya Perfubo Club ni imwe mu makipe azwi cyane ari muri Congo Brazzaville ubwo ikintu nakubwira nuko tugomba pambana tukanahatana tukareba neba koko APR Football Club iza gutwara igikombe cya champion ariko birasaba gatuza ndagirango ni ibintu bisanzwe birasaba gatuza kuko buri ekipe irakomeye nubwo ekipe zikomeza akayihagaritse zidiha umusubirizo ubwo ndavuga izo za police abantu bayafata nk'ama ekipe akomeye kandi akaza ariko yagenda imbere nyamukandagira n'ubundi still baracyara abana niko navuga umundi kintu gituma ekipe ya APR twari igikombe hamwe aya ma ekipe atandukanye uretse ekipe ya Rayon Sports kona cyari mpamvu vuze ngo uretse ekipe ya Rayon Sports ni kunze gucharenginga ekipe ya APR niba APR itatwaye igikombe ni Rayon niba tari Rayon ni APR nuko iyo mpamvu mbivuze aya ma ekipe ajya mu kibuga afite intego zitandukanye aya ma ekipe yarasinyisha umukinnyi akaza yitekereza umushahara akavuga ati niba tampemba sinjya mu kibuga ariko ukigera muri ekipe ya APR bagomba gutembereza ahantu hateretse ibikombe uguhita ufata inshingano zo kuvuga uti ahangaha ibi bikombe byatwawe n'abakinnyi abanaba hasigaye gutwara micyanjye bakanakubwira bati igikombe cyawe nicyo kibura kugira ngo uzagira mu ruhare ukambwira ngo uwo mukinnyi azacya n'umuntu uri gutekereza ngo ntabwo bampaye prime sindi bukine ibyo ni ibintu bitandukanye ni gikwerekana nivo za ma ekipe kugeza kuri ubu bamwe bantu tugera tuganira babareyo ahantu mba ndi ahantu mba ngenda barambwira bati ekipe ya APR Football Club nikore ibikomeye ku mugabane wa Afurika hanze y'u Rwanda ireyo ko twese tutayifana numureyo ngenzi w'indani wabinyibwiri nigiye ndi honde za Marek ihonde izi za pyramid honde izi ireko natwe tutayifana nk'abare namagambo nabwiye numureyo ubwo rero APR guha umutoza wa Rayon Sports mushya kigera no mu Rwanda yavuze ati ekipe APR Football Club ni ekipe ifite amahirwe menshi yo kwerwana igikombe cya shampiyona munyemere dusore zanga tuzegura muri zindi updates mbabwira byinshi bitandukanye ko turacyari kumwe turacyaganira umupira w'amaguru nimukomeza mu gubwe neza ndetse muragire ibihe byiza nyine twa Janvier Mukama ini Sports and Art TV kora subscribe like share na comment ubundi birushaho kugenda bigenda neza gatano kuri gatano.